Si ubuzima bw'uyu mujyi nzawushobora koko? Abantu badahinga, nabimenyereye kwirira buri gihe. Uko nshonje nkakora mu nkono, uko nshonje nkakora mu nkono, nkirira akajumba. Ese ahantu batagira n'umutonore, usi nibaniraga na masenge n'akajumba nkakabona, none ubu ngubu uraheza umuntu bya bintu ngo ni ibyaha ibyaho, umuntu ntahage. Ah, umaze kumenyera. Ibaze kumenyera. Okay, none se? Ah, ndabona n'isuku wanayikoze, ça va, umujyi wanatembereye. Nagaragaje ahangaha ku muhanda. Ikibuga cy'indege wahageze hose, warebye. Nabonye indege ziri kuga ndani mu mujyi. Wuuu. Ariko se ubundi witwa nde? Njye nitwa Gasana. Harya iwanyu ni? Mu Rutagara. Mu Rutagara? Mu Rutagara iriya ruguru? Iyo. Ese ubundi ufite ababyeyi bombi? Oya, data yarapfuye, nuko narerwaga na masenge, aza kumbwira ko mama aba mu mujyi, ubu niwe naje nje gushaka. Mama waba? Aba inaha mu mujyi. Mama wawe aba hano mu mujyi? Eh. Bamwita nde? Bamwita Ah. Mana, ariko se ngo uri guhera hano hanze? Ariko wowe bite byawe nguhaga, reba ukuntu ubuhuza, jya mu gikari ujya gutunganya ibintu. Ariko Dore. mwana, tugende. Chéri. Ariko maze.